Thank you.
Ну не горіка, горіка. Але що вона горіка? Яка гуде за йому, депо за йому, на депо не гуде. Харичила собі? Гіріка буде просто йшла. Tuzapanga kumanwa tuhurira ahantu tuganire ntakoze nk'igihe naruhutse kuko urabona kenshi ku cyumweru mba nagiye gusenga nyuma yo kuva gusenga rero urabizi ntabanguke tuhapanga ari nk'ikigoroba mvuye gusenga ubundi tugahurira ahantu ariko mpanga mu rugo ibintu byo kujya mu rugo tukazabipanga ikindi gihe ari kumanwa kuko tunaniwe tujyane mu rugo tuganire mu rugo nta bintu bigenzerega nta kibazo ntawe turi bose nta mwanya urutuyunguyungu nibwo tubonye umwanya mwiza mu rugo
Я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я не знаю. Чакора, я не знаю, что я не знаю. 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 Я не знаю, Я не знаю, что это такое.
usanga ibintu byose ashobora kubikora yibwirije buriya n'ubundi niko nshaka kubigenza ni uko muri iyi minsi no mu kazi maze iminsi myinshi muze njye nazanagufasha nzagufasha muri iyi minsi ndi kuba mfite nk'umwanya nubona nta nakanya ufite uzambwire nyine cyangwa tuzagenda tuyikumva ngaho se uzamfashe uzamfashe nk'ubwo ejo bundi nari maze iminsi muri stress nyinshi uzi ya modoka yanjye y'umukara nagendagamo ejo bundi nayihaye ngo kijya kuyoza kirangije kirayigonga nari maze iminsi muri izo stress nta modoka nari maze iminsi muri stress nyinshi ariko nyine birimo birakemuka ariko umfashije ukamumbonera byaba byiza tuzamubona tuzamushaka turebe tuzamubona kugera rwose njye ntabwo mbona umwanya kubona umwanya kwanjye biba bigoye ndagufasha ndabijyamo ndagufasha nta kibazo wabukozi pe wabukozi wabukozi kuko umukozi ndamukeneye akazi kahaze niriwe yagize akazi kenshi tukumva rwose n'udutazi twatangiye kumufata umunsi urara hano hari afite icyumba cy'abashyitsi nibyo se umunsi urara hano ubinze ndi kwidogozamo njyenyine hari icyumba cy'abashyitsi nta kibazo uryamye ugasinzira mu gitondo ukabyo kujya mu kazi nanjye umunaniro aba ari wose ntabwo rwose urumva numvaga kujya kurara njyenyine n'ubundi hari igihe rwose usanga ameze nk'aho ntanaryama byaho ariko cyangwa se wagiye kureba intebe zawe zitandukanye cyangwa ziteye nabi nyine wakwigira hano hino ahubwo se waretse nka kujyana ukajya kure uravugisha ukuri ubwiza uruvugisha ukuri neza turi kumwe rwose mba numva hari ukuntu ndi kugenda mwiza ngo ni mushyashya mva mwami kure nk'umucyo ndi kugenda njyana nyine ameze neza mbega ni byiza n'ukuri ariko nawe uri umwana mwiza uri umwana mwiza cyane kuva nkikubona igihe cyose tumaranye tubabwiriye umwana mwiza pe cyane pe uri imfura ni ukuri umbere umwana mwiza ntabwo uri kimwe n'aba bahungu bo hanze hano ubona barakubashukana bakubeshya mwakubitanira ariko ugasanga arakubeshya ariko umwana mwiza cyane pe ni ukuri uyu mwana mwiza ntabwo bahuriye n'abandi urakoze cyane gusaba ibintu mu cyane cyane byiza pe ntakunda kubyina ukunda kubyina umva mwiza njye kukwereka aho uryama turuhuke we ngende nkwereke ikindi uruhuke se koko uyu musore nikururiye muri uru rugo koko ndabigenzane mana yanjye mana yo mu ijuru ngwino ndengere ararara wenyine mana use koko ndabigenzane usibye imbaraga z'amasengesho gusa nizo zimfasha ahangaha koko ndabona bitoroshye wawu iyi filime ubuzima bwa Kigali nanjye nkunda kuyireba cyane ni ku wa mbere 5 ku wa 3 5 no ku wa 5 5 z'amanywa wawu iyi filime ntikagucike 5 z'amanywa ubuzima bwa Kigali izagicaho ku wa mbere ku wa 3 no ku wa 5 5 z'amanywa wow nanjye iyi filime ndayikurikirana bayita ubuzima bwa Kigali wow 5 z'amanywa wow.